Red Blue JD. Abagabo bakururwa n'amabere y'abakobwa, iyi ngingo si yo kugibwaho impaka. Bivugwa ko amabere ari kimwe mu bintu umugabo n'umusore bareba iyo bashaka gusuzuma ubwiza bw'umukobwa. Ushobora kudahita ubyemera, ariko nuhura n'umugabo w'umunyakuri azabikwerurira. Akenshi urubyiruko rw'abasore cyane cyane bakiri bato baba bibwira ko umuntu ufite amabere manini ababikura ku gukora imibonano mpuzabitsina kenshi cyane. Gusa abahanga mu by'ubuzima siko bo babisobanura. Babisobanura gute? Kimwe mu bitera abagabo akanyamuneza ngo ni ukureba amabere y'abagore, ndetse abahanga bagaragaza ko iyo umugabo agikubita amaso umuntu w'igitsina gore ngo igikurikira hari ukureba aho amabere aherereye. For his department ka approval or ye pollution control board ke papers. Sir, problem ho rahi hai ki Satish Agarwal abhi sign karne se hifashishijwe ubushakashatsi bwasohotse muri 2012 mu kinyamakuru International Medicine. Byemejwe ko kureba amabere y'abagore byongerera abagabo igihe cyo kurama. Ikinyamakuru ndetse nacyo cyahamije ko ubwo bushakashatsi ari ugukuri, kuko iyo abagabo barebye amabere y'abagore bibatera akanyamuneza, kimwe mu bigira uruhare mu kuramba k'umuntu. Abagore bakunze kwibaza impamvu abagabo bakunda amabere, haba mu kuyakorakora cyangwa se kuyonka, nyamara bizwi ko nta kintu bakuramo nk'uko umwana we ayakenera ashakamo amashereka yo kumutunga no kumukuza. Rory Young, umuhanga mu ishami ry'ubuvuzi mu bijyanye n'ibibazo by'imitekerereze ya muntu muri kaminuza y'ubuvuzi ya Emory muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yagaragaje ko akamaro ko konka bigira ku mwana ari nako bigira ku gitsina gabo. Muri iki kiganiro tugiye kuvuga impamvu zagaragajwe n'abahanga mu buzima zituma abagabo bakunda kwitegereza amabere y'abagore cyangwa se abakobwa, ndetse n'impamvu abagabo bakunda kuyakorakora cyangwa se kuyonka mu gihe bari gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se bari gutera akabariro. Ni Crude Blue JD, ariko no kuri Facebook, Instagram, TikTok na Twitter, naho turahari twitwa Red Blue JD. Nge nitwa Emmanuel Ahishakiye. Mbahaye ikaze mwese. Abagabo bakururwa n'amabere y'abagore, iyo ngingo si yo kugibwaho impaka. Bivugwa ko amabere ari kimwe mu bintu umugabo n'umusore bareba iyo bashaka gusuzuma ubwiza bw'umukobwa. Ushobora kudahita ubyemera, ariko nuhura n'umugabo w'umunyakuri azabikwerurira. Kuki abagabo n'abasore bakururwa n'amabere y'abakobwa? Icya mbere, amateka ubwonko bubika. Nibyo, amabere n'igice cy'ingenzi ku kiremwa muntu. Umushakashatsi akaba n'inzobere mu mikorere y'ubwonko n'imyitwarire y'abantu, Rory Young, avuga ko ngo mu gihe cyo konsa, iyo umwana atamiye moko y'ibere, umubiri w'umugore uvubura imisemburo ya oxytocin. Iyi misemburo igira uruhare mu rukundo no kwihuza kw'abantu. Umwana yumva anezerewe kandi anyuzwe iyo ari konka kubera iyo misemburo. Uyu muhanga avuga ko iyi misemburo yubaka mu mwana w'umuhungu ikintu gituma igihe cyose abonye ibere ry'umugore cyangwa se umukobwa yumva bimunejeje, kabone niyo yaba yarakuze amaze kuba umugabo. Dr. Yang avuga ko mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, iyo umugabo akora ku ibere ry'umubiri w'umugore, uhita wongera kuvubura ya misemburo, bigatuma imibonano y'umugore n'umugabo igenda neza. Ku mwanya wa kabiri, amabere arashimishije kuyareba. Abagabo mu buryo batazi baremye ku buryo bashimishwa no kureba amabere y'abagore, abe mato, aringaniye cyangwa se manini. Bisa naho amabere ari kimwe mu bice by'umugore biremanye ubuhanga bukurura abagabo. Ku mwanya wa gatatu, abagabo banezezwa no gukorakora amabere y'abagore babo. Amabere ni kimwe mu bice byihutisha ubutumwa bw'ibyumvire bibwira umugore n'umugabo ko mugenzi we akeneye kubakora imibonano mpuzabitsina. Ari umugabo ari umugore ukorewe ku ibere, bombi birabanezeza. Ku mwanya wa kane, mu mabere ni ahantu heza ho kuruhukira. Mu buryo butagaragazwa n'umuhanga uwo ari we wese, abagabo bumva baguwe neza iyo barambitse umutwe wabo ku mabere y'umugore. Iyo umugabo arabutswe amabere y'umugore, mu mubiri we hirukankamo amashanyarazi ku buryo ashobora kumwitegereza ukabibona ko yagiye kure mu bitekerezo. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko iyo umugabo yitegereza amabere y'umugore iminota 15 ku munsi, bituma aramba kandi akabaho afite ubuzima bwiza. Ku mwanya wa gatanu, ibanga ridasanzwe. Iyo umugabo atangiye kwitegereza umukobwa mu mabere, ahita yumva amukunze kurushaho. Amabere ye amubera inkomoko y'ibyumviro bikomeye muri we, ariko atabasha gusobanura. Amara igihe cye kinini yitegereza iryo banga rihishe mu myenda y'umukobwa kugeza igihe aribonye neza. Amabere ateye neza, akurura amarangamutima ya buri mugabo wese. Ese wari uzi ko burya amabere yombi atangana? Amabere y'umukobwa yaba mato cyangwa manini ntabwo ashobora kungana, gusa itandukaniro ni rito ku buryo utapfa kubimenya, nubwo hari abo biba byigaragaza. Kugira amabere mato,
nubwo abantu bavuga ko ikintu ari gito bagereranyije n'ikindi guza ku mabere ho bavuga ko ari mato hagendewe kuri nyirayo. Icyakora iyo wumva ko ari mato ugasanga imakona hayizengurutse habyimbye abazaba ari mato, ibyo biterwa n'iki? Impamvu nyamukuru itera kugira amabere mato ni karande mu muryango genetics. Aha niho uzasanga mu muryango kuva mu gisekuruza cya kera baba babyibushye cyangwa se bananutse bigirira amabere mato. Aha si ikibazo cyane mu gihe bonsa bakabona amashereka iyo babyaye. Icyakuriye bijyana no kubura amashereka hitabazwa imiti. Indi mpamvu ni imisemburo. Ubusanzwe gukura muri rusange bikorwa n'umusemburo witwa estrogene. Uyu musemburo rero iyo ubaye muke bituma adakura neza. Ibi bishira iyo utewe uwo musemburo cyangwa se ugafata ibinini biwongera. Kimwe n'uko buhaboneka imiti yo gusiga ku mabere ikoze muri uwo musemburo ikagufasha nyina amabere agakura. Impamvu ya gatatu ari nayo ya nyuma ni ikibazo cy'imikurire mibi. Ibi birangwa no kunanuka ndetse n'amabere akagenderamo. Imyunyungugu y'ingenzi yo gukuza amabere ni ibiri yitwa bromine ndetse na manganese. Iyi myunyungugu ni ituma imisemburo itera gukura kw'imyanya myibarukira ikura. Iyo rero ibaye mike mu mubiri amabere ntakura. Hari ibyo kurya bitandukanye warya bigatuma ingano y'amabere yawe yiyongera. Muri byo twavuga ibikoro, sesame, ibigori, tungurusumu, tangawizi ndetse na pome. Kugira amabere manini nubwo kuri ubu mu bihugu bimwe na bimwe ngo amabere manini agezweho ndetse bamwe bakibagisha kugira ngo yongerwe, ntibibujije ko hari n'abayagabanyisha. Kugira amabere manini biterwa n'impamvu nyinshi. Iya mbere, kimwe n'amabere mato bishobora kuturuka ku muryango, ugasanga mu muryango wose niko bameze. Ibi kuko biba biri mu turemangingo twabo genes, ntacyo wabikoraho. Indi mpamvu ituruka ku kubyibuha. Kenshi kuko amabere akozwe n'ibinure, iyo umuntu abyibushye abyibuha bwa mbere inda, ikibuno n'amabere. Aha rero ibiro bigabanutse n'amabere aragabanyuka. Hari biterwa n'imikorere mibi y'imisemburo cyane cyane umusemburo wa estrogene. Iyo urenze ukenewe bishobora gutuma amabere abyimba cyane. Ibyo bigaragaye hakiri kare kwa muganga baguha imiti ibikosora. Hashobora no kubaho ibiterwa no gukoresha imiti mibi cyangwa se ukayikoresha igihe kirekire. Urugero twatanga ni imiti itangwa kubera uburwayi bwo mu mutwe. Birazwi ko uyu muti utuma amabere aba manini. Iyo biterwa n'imiti kuyihagarika birongera bigatuma agabanyuka. Kugira amabere mato cyane rero cyangwa se manini ku kigero gikabije, basoza bakugira inama kuwagana kwa muganga ugahabwa ubufasha. Akenshi urubyiruko rw'abasore cyane cyane bakiri bato baba bibwira ko umuntu ufite amabere manini ababikura ku gukora imibonano mpuzabitsina kenshi cyane. Gusa abahanga mu by'ubuzima siko babisobanura. Impamvu n'izindi arizo tugiye kugarukaho. Impamvu ya mbere, gutwita. Iyo umugore cyangwa se umukobwa atwite, amabere ye yiyongera mu ngano akabyibuha. Iba hanini biba biturutse mu misemburo ye yo muri icyo gihe, aho imutera kongera amatembabuzi aba ari mu mabere, ahanini yose bigamije kuzarera no gukuza umwana. Muri ibi bihe ariko si amabere yonyine abyibuha, hari n'ibindi bice byongera mu ngano, impamvu ikaba gutwita. Ukwezi k'umugore. Indi mpamvu, ihindagurika ry'imisemburo biturutse mu kwezi k'umugore ishobora gutera kubyibuha kw'amabere. Si kuri buri mugore ariko, kwiyongera k'umusemburo wa estrogene gutera no kwiyongera kw'ingano y'amabere. Nyuma y'igihe ariko nk'iminsi 14 mu kwezi kwawe, uyu musemburo ntuba ugitera izo ngaruka. Umusemburo wa progesterone kandi nawo ushobora kugutera kubyibuha kw'amabere. Indi mpamvu, konsa. Konsa nabyo bishobora kuba imbarutso yihuse yo kongera ingano y'amabere. Amabere ashobora guhinduka mu ngano bitewe n'ingano y'amashereka arimo ako kanya. Iyo ari make, ibere riba rito. Yaba menshi, ibere naryo rikaba rinini. Indi mpamvu, imiti imwe n'imwe. Gufata imiti imwe n'imwe nabyo biri mu bishobora kongera ingano y'amabere, nko gukoresha ibinini birinda gusama no kuboneza urubyaro, ubuvuzi bujyanye no kugenzura imisemburo ya estrogene, ndetse n'imiti yindi ijyanye no kugenzura ukwezi kwawe kw'imiti yifashishwa mu gihe cy'ububabare mu mihango. Hari n'izindi mpamvu zitandukanye zishobora gutera ibyibuha ry'amabere, zirimo kubyibuha muri rusange, gukoresha amavitamine atandukanye, ndetse n'ibindi bijyaba bitemewe cyangwa se utandikiwe na muganga. Kimwe mu bitera abagabo akanyamuneza ngo ni ukureba amabere y'abagore, ndetse abahanga bagaragaza ko iyo umugabo agiye kubita amaso umuntu w'igitsina gore ngo igikurikiraho ari ukureba aho amabere aherereye. Hifashishijwe ubushakashatsi bwasohotse muri 2012 mu kinyamakuru International Medicine, bwemejwe ko kureba amabere y'abagore byongerera abagabo igihe cyo kurama. Ikinyamakuru The Sun nacyo cyahamije ubwo bushakashatsi ko ari ukuri, kuko iyo abagabo barebye amabere y'abagore bibatera akanyamuneza, kimwe mu bigira uruhare mu kuramba k'umuntu.
Iki kinyamakuru cyakozwe ubushakashatsi nyuma yo gusanga impuzandengo yo kuramba kwizi ku bagabo ari imyaka 79 mu gihe abagore ari 82 bakaba barifuzaga kumenya icyatuma n'abagabo nabo iminsi yabo yo kurama yakwiyongera. Ibyo kandi bishimirwa Mark Ace umushakashatsi wo muri kaminuza ya Napoli mu Butaliyani nyuma yo gukorera ubushakashatsi ku bagabo 500. Abo bagabo 500 bose nta kibazo cy'urwaye namba bari bafite. Bamwe muri bo basabwe kujya bareba amabere y'abagore buri munsi kandi kenshi gashoboka n'abandi bagakomeza ubuzima bwabo busanzwe batayareba. Nyuma y'imyaka 5 uyu mushakashatsi yasanze abategetswe kujya bitegereza amabere y'abagore ndetse bakanayakoraho bari bafite ubuzima bwiza nta kibazo cy'umuvuduko w'amaraso bafite, amaraso yabo atembera neza kandi bafite ibyago bike by'uko amaraso yabo ashobora kuvura. Abandi batabikoze bari bafite ibibazo byo kurwara indwara z'umutima, umuvuduko ukabije w'amaraso, ibyago byo kurwara kanseri n'ibindi bibazo byo kwiheba byagize uruhare mu kwihutisha ubuzima bwabo bukagabanuka h'imyaka 5. Umushakashatsi Mark Ayisati kumara iminota 10 urimo gukora ku mabere y'umugore wambaye ubusa unayareba bigira ingaruka nziza ku buzima kuko bibyara imisemburo igenda igatwika ibinure ku buryo umusaruro bigira ku muntu ungana n'uw'umuntu maze iminota 30 ari muri GM. Ikindi uyu mushakashatsi agarukaho nuko mu bunini bw'amabere nabwo bugira uko bureshya abagabo ndetse n'imitekerereze yabo igahita ihinduka ku kanya. Dr. W'ABAGABO wo mu Budage nawe wakoze bene ubwo bushakashatsi yagize ati "Ubushakashatsi bwacu bwerekana ko kureba amabere y'umugore nibura iminota 10 ku munsi bigabanya ibyago byo kugira umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse n'indwara z'umutima kandi bigabanakaho kimwe cya kabiri iyo werekeza mu kuzirwanya. Turizera ko mu gukomeza kubikora umugabo ashobora kongera igihe cye cyo kurambaho imyaka 4 cyangwa 5. Ubu bushakashatsi nabwo bugaragaza ko gukora siporo ndetse n'umuntu akagira gahunda ihoraho byamufasha kwirinda indwara z'umutima mu buryo burambye ngo kuko abagabanyije ibyago byo kuzirwara kubera gukora kura amabere kuko ngo abagabanyije ibyago byo kuzirwara kubera gukora kura amabere cyangwa se kuyareba bitaba bivuze ko zitazabagiraho. Abagore bakunze kwibaza impamvu abagabo bakunda amabere haba kuyakorakura cyangwa se kuyonka nyamara bizwi ko nta kintu bakuramo nk'uko umwana we ayakenera ashakamo amashirika yo kumutunga no kumukuza. Rory Young umuhanga mu ishami ry'ubuvuzi ku bijyanye n'ibibazo by'imitekerereze ya muntu muri kaminuza y'ubuvuzi ya Emory muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagaragaje ko kamara ko konka bigira ku mwana ari nako bigira ku gitsina gabo. Agaragaza ko mu gihe umwana arimo konka mama we hari umusemburo witwa oxytocin cyangwa se umuti w'urukundo love drug uhita wikora bigatuma umubyeyi yita ku mwana we cyane ndetse akanamugaragariza urukundo ntagire ikindi kintu agaciro. Ibyo bijyanisha n'uko umugabo akoze cyangwa se yonsa amabere y'umugore nabwo yamisemburo ihita ivubuka mu mugore maze imbaraga z'umubiri we wose zigahita zijya mu kwita ku mugabo bari kumwe ndetse bikanongera ubushake bwo kumwishimira cyane. Ibyo nibyo bituma abagabo bashakisha amabere y'abagore cyane kuko iyo yonse cyangwa yakozeho abarimo gutuma umugore agira ubushake bwinshi bwo kumwishimira no kumwitaho cyane nta kindi kimurangaza. Mu nkuru dukesha urubuga Air Crema Rory Young agira ati ugukururwa n'amabere ku bagabo ni gahunda y'ubwonko igihe umuntu w'igitsina gabo wese arengeje igihe cy'ubugimbi. Amabere ni kimwe ubwonko bwitaho mu bukurura ubushake ku bagabo. Konka amabere y'abagore ni nk'ibanga abagabo bavumbuye rituma abagore bagira nk'umuriro ubagurumanamo bakita ko bari kumwe cyane nta kindi kibarangaza. Ndabashimiye cyane mwe mwese mwabanye nanjye muri iki kiganiro aho twagarukaga cyane kwibanga rihije mu mabere y'abagore aho abagabo bakunda kuyitegereza n'impamvu bakunda kuyakurakura cyangwa se kuyonka mu gihe bari mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se mu gihe bari gukora imibonano mpuzabitsina. Ngayo nguko ndabashimiye nitwa Emmanuel Ahishakiye ndabashimiye mwese. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36
53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ku uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo, wahamagara kuri 0788 536 55. Red Blue JD.